Icyo nashakaga. Reka mwihorere nigendere. Ni nk'uwakoroze. Ibi ni iby'inzaduka. Umusa, uyu mukobwa yabaye ari umuhungu wawe. Uyu ni umukobwa. Ni umuhungu, ni umuhungu mukobwa. Ah, kwa mama. Umukobwa na. Abaye ari nk'umuhungu wawe byagenda bite? Ah, no, pana, ntabwo yaba mu Rwanda. Oya. Reka. None se reka Nyuma. Nibyo. Uyu abaye ari nk'umugabo wawe noneho uri gukora ibi ngibi. Ese yaba ari umugabo, yaba ari umugabo. Hari igihe mwaba mubana wenda akajya mu kazi, akajya kuguhigira. Ah, akazi kose kaba ari akazi gapfa kuba kakwinjiriza. Ibi nta kibazo bamwemerera akabikora. Cya mbere ni uko yaba ari kwinjiza. Oya da, uri kubona ari byiza buriya. Turimo mfite. Tangaza kubakubita hasi. Ushobora kunkubita hasi. Irakora. Arayizi. Wayumva? Cyangwa tugenda ujya kuma ibyanjye. Noza mugiye mu Ndaya. None ngo ndi ndaya makeya. Sibyo? Njye mfite ibyanjye, sibyo? None se wambya kunkangisha aka kamoto. None se moto njyewe umva nkubwire. Iki? Ahubwo se. Ese we kirareba ko yareka ngo Oya. Njyewe n'ubundi nishyuye urumva. 3000 njye nari kugu urumva urangaruza amafaranga Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Reka musozi kandi nkwifurize ibihe byiza wowe ukoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV, nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tujye tubana 5 kuri 5. Sadu n'Amanzi nk'ibisanzwe mu misozi, mu mikoki, mu midugudu, mu mibaya hose turirukanka, ariko ntabwo tuba twasaza ahubwo tuba tubashakira amakuru 5 ku kandi. Rero abantu bahuruye nk'uko muri kubyumva, induru zabaye induru. Rero nta kindi cyatumye bahurura ahubwo bahururiye matsiko. Cameraman ngwino tujye twirukanke tujye kureba ibyabaye. Rero barampamagaye nza niruka nanjye nza gutabara, nti matsiko byakomeye ahubwo bari kumuhondagura byakomeye. Byakomeye bari kumuhondagura kubera ko yageze muri quartier atakagombye kuba yagezemo. Rero nanjye mba ngomba kwiruka amakuru yose nkabahereza 5 kuri 5. Wamubonye mu mutaka wa MTN, sinzi ibintu yibereyemo. Buriya rero akabi gasekwa nk'akeza. Cameraman ngwino tugende tubikurikirane ibintu byose. Dore nguriya wagira ngo arateze, sinzi rero akamugo. Matsiko. Noneho uyu munsi nje nta Nzi kugenda. Kwigwa hariya nyine ubunyobwa nyine bwo guteka. Tubaga ariko nari nzi hariya nyine ku mutipe nari nagiye gusenga. Oh yes. Abantu bampamagaye bambwira ati byakomeye, va mu nzu. Bampamagaye bambwira ngo byakomeye. Ariko kwambura ubusa. Nde wanyambuye ubusa? Ndabizi se. Ah, ageze n'ubitu n'umuretse ndetse umuntu twari duhuye hariya wari wasenze. Wari ushatse kubikora. Oya da. Ariko ndamubwiye nyine ashaka kumfata ku ngufu amasaha. Ubu uri kuva uri kujya. Ntusongeye harakureba. None ni makubira. Urabikora heke. Ugiye hese mwana? Ugiye. Sema nonse ikibazo ufite ni iki? Aho ngiye ni ahanjye. Ntabwo nahateguye ngo nguhamagare nkubwiye ngo ndajyayo, sibyo? None ikintu ushaka ni iki? Nsobanura ati ndashaka iki? Ngo nyigubwire aho ngiye. Yego. Muri quartier. Muri quartier nyine. Njye ndimutse nzi ko ngo munsi abantu, sibyo? None none muke. Biranze. Uyu muntu muramuzi hano? Tumuzi. Ntabwo mumuzi. Kandi nguri kumwihakana. Uramuzi hano uyu mukobwa? Api. Aciyeho nk'ikimanuka. Oya, ntabwo ari impanuka. Ibi bintu ni ubwa mbere ubibonye. Oya. Uyu ni umugabo. Uyu ni umugabo. Ndabibona ariko bibaho cyane. Bibaho? Yeah. Usanzwe ubizi ko bibaho? Yego. Ndetse mwana utuye muri izi karitsiye. Nsigaye ntuye muri izi karitsiye zaraye. Oya. Ushaka kumpiyora? Ushaka kumpiyora? Oya ngwino ngo nimba ushaka kunkubita. Aravuze ngo ashaka kumpiyona, sibyo? Wenda kubera uyu munsi nabyutse neza, nari kumuhera n'ubuntu. Uri kumuhera ubuntu? Cyane. Icyo ashaka akinyuma. None se ushaka iki? Oya ari hera. Oya. Wabonye. Bose icyo nashaka ni iki? None se urakagira? Ndakagenda akagira nyine. None. Nakagira. Aze amatsiko ubona ibi bintu uzabishobora. Oya reka nkore muri note ngurebe neza. Ngo ngwiki. Aya ni amabere. Nose ureba ari insika. None insika nikoreye. Yego. Mumbarize ibibazo ushaka. Njyewe ndagira ngo njye nawe njye kukuraza. Kare kose basi wenda. Neza ni nkuye. Reka buretse gato. Mbaretse nawe ngutegeze ntabwo njya mu caprice. Njye mba nshaka njye mba numva binifite n'amashyushyu. Amashyushyu yo gukora iki? Yanahagurutse. Dore. Urareba. Gake. Akinyiza. Agize ubwoba. Nose umuntu arashaka konjya kumurasa, sibyo? Nose ubwo wamuha. Nose kuki wamuha? Nose mu musore akubye ngo njye nakwishimiye, sibyo? Tuze tubigendanamo neza. Umuntu wimba kubya nakwishimiye. Mu icyo ashaka Imana iba yaraguhereye ubuntu. Nk'umuntu ufata agaca amafaranga. Nose yaguhaye. Yampaye icyo abandi batafite. Nimba wowe nagifite nta cyagupfanya ubusa. None weho wenyine se. Oya shaka nawe yaraguhaye ariko utazi kugikoresha. None nase ugikoresha. Oya ubwanwa ntabwo wagabanya ubwanwa kuko Imana yarabumaye. Harimo nk'umuntu usaza atanabugera. Kandi abwifuza. Ariko njye Imana yabumaye nta nubwo nsabye. None si ibintu ubona ari byiza kuri wowe. Nose atari byiza ntabwo wamumagaza iruhande. Wakabaye wahise wagiye. Ukareka guta umwanya wawe ubusa urimo kumpagarika umbuza kwigendera. Sibyo? Mubyeyi ubona bino bintu ari ibiki? Uretse gato nkanire n'umubyeyi. Ibi bintu ubona atari amayoberwa, mbabarira umbwire. Ubona bino bintu ari ibiki koko nk'umubyeyi? Ubwo waroze uyu muntu yarakarabye. Ni nk'uwakoroze. Ibi ni iby'inzaduka. Umusa, uyu mukobwa yabaye ari umuhungu wawe. Uyu ni umukobwa. Ni umuhungu, ni umuhungu mukobwa. Ah, kwa mama. Aba ari nk'umuhungu wawe byagenda bite? Ntabwo yaba mu Rwanda. None se reka nkubaze. Ni ugutesha abakobwa agaciro. Iyi ni mukondo wazi. Nshaka umukobwa tuganire. Uyu mbabaruze tuganire. Gatoya. Ngwino mbwire. Ngwino nyibwirire. Urabona uyu ngwino hano nkubwire. Oya ngwino nta kibazo. Ngwino nkwibwire. Ntabwo ngushyira kuri kamera humura. Mbabarira unsobanurire. Ibintu ntabwo ari ukubatesha agaciro. Ubibona ute wowe? Ni iby'iminsi ya nyuma. Ni iby'iminsi. Uyu aba yari nk'umugabo wawe noneho uri gukora ibi ngibi. Ese yaba ari umugabo, yaba ari umugabo. Hari igihe mwaba mubana wenda akajya mu kazi, akajya kuguhigira. Akazi kose kaba ari akazi gapfa kuba kakwinjiriza. Ibi nta kibazo bamwemerera akabikora. Cya mbere nuko yaba ari kwinjiza. Oya da. Uri kubona ari byiza buriya. Matsiko. Rogi nari maje kuyishyura, dore nari maje gufata akamoto vetu. Oya. Oya da. Mujye. Mugiye kuvutagurana se? Nose Mugiye ndakubaza. Njyewe uyu muntu anyemereye ibintu ngomba kujya ku mushinga kuko byose nanabirangiye. Mugiye kujya ku mushinga rwose kwiyandikisha kwa Gasasira. Yego natwe twigendera, ariko nizere ko ufite agakingirizo. Oya ntako njya nkoresha. Ushaka kumanukiraho? Reka ntago njya nkoresha agakingirizo ibyo bintu. Sida ushaka kongera ibyo muri ntacyo bitwaye njye n'ubundi se njye. Nuse moto ifite essence? Lisansi irimo. Atsa mbanze numva asanga ari ndutera imigeri 5 itaraba. Ngaho uratsirimo ufite wowe. Aratsirimo ufite. Tangaza kubakubita hasi. Ushaka kunkubita hasi. Irakora. Arayezi. Wayumva. Cyara tugenda ujya kuma ibyanjye. Ndoza mugiye gushingana. Agiye kuma ibyanjye dore afite na mugiye gushingana. None turagiye nyine. Oya. Ndoza amatsiko uracitse. Uracitse. None ndagiye nawe ubishaka nkurikire. Ntago nyenyurira. Nose kagiye gutu. Ubu agiye kugushinga. Agiye kunshinga nuko ngiye kurangiza kuri moto. Uri kugira ubwoba. Arabura kuntwara. Akanigisa gutya tigisa. Ubu ndabona amafaranga uri kunca ari menshi buvuye. Amafaranga njye nakubwo. Nose arimo kumbyanga afite 2000. Kandi njye ntabwo nsambanira 2. Usambanira angahe? Basi wenda udafite nk'ibihumbi 5 ntacyo. Oya da. Amafaranga 3000 twari tuvuganye urangaruza 2700. Ntabwo nabyemera wamuhumva ngo urabusambaniye izindi ndaya. Njye ntabwo ndi indaya makeya. Sibyo? Njye mfite ibyanjye, sibyo? None nose wambya kunkangisha kakamoto. None moto njyewe umva nkubwire. Ahubwo se Ese we kirareba go yareka ngo njye. Njyewe n'ubundi nishyuye urumva. 3000 njye nari kugu urumva urangaruza amafaranga 700 cyangwa se wereze promotion naribi reka dukureho naribi ungaruze naribi cyatanga. Nyine umva nkubwire, sibyo? Mbaye nguti. Ego ko Ubwo nagusogongesha, sibyo? Ndagusogongesha. Oya ndamushogongeshe kugira ngo areke gukomeza kugira amashyushyu n'amerwe. Hari ikindi yashakaga. Oya nawe nagira ngo afatiye kuko yari yatwawe, sibyo? Yifuzaga ko rero nose namukunda umuntu ufite moto wamwanga wutese. Nose urajya ngo undi wowe ruteye nabi ntabwo nakwifuza wowe niwaba ufite amafara no yego ariko nawe igenda rubahunge. Ugende rubahunge. Nose mwambabara nyine. Niwe wabite, nose wabiteje. Se mwambabariye kwe. Wabiteje. Nose mwamaye amahoro. Se wabiteje. Niko matsiko. Azai ubwo. Arajyaha. Asoma jama. Iyo umuntu yagukunze ntabwo ujya no kumuha n'ibyo wamwemereye. None se wowe njye ntabwo ndimo gukina mani. Nose kunkunda nabanza ngura icyo kunywa ntabwo wanjyana. Unywa iki? Icyo ari cyo cyose. Unywa icyo ari cyo cyose. Umva. Icyo ari cyo Akubabare. None se nkubaze. None se ujya ngo barabagukunda. Utankunze wabafashe amabuye ubwanyu. Sibyo? Kandi aba newe nta n'uwandi. Ubu bagukunda. Nose batankunze. Umuntu abye nabi se. Umuntu natutse se. Oya. Nose mu buzima ntihagira ujya hano avuga ngo ngewe ngo wanutse. Sibyo ngo mubaze ngo. Ntabwo yabatutse. Ubu uri kubona ubyishimiye bino bintu. Nuko nta nyasha afite. Urumva nta nyasha mfite. Sibyo? None se nyasha ntabwo zigaragaye hariya. Ko se wagaragaje umukondo tukareba. Manura turebe n'umukondo. Ubwo ibyo byo kuvuga ngo umucara bw'ejo ubundi Batanga kurushanwa ufite ikibuno. Ni nta kintu ngo ngwino dukarage nsoro. Nundi urusha undi ndakubwira igikurikiraho nyuma. Wowe banza ukore. Kirakurikira ni ikihe? Ni ukujya mu buriri. None se wa ese uratera ukanatera? Nose njye mwese muri abakobwa. Natera nkanaterwa. Oya da. Ngo aratera akanaterwa. Oya. Oya. Duzunguze nyasha. Abakobwa. Akumva kuzunguza byakunaniye. Niko ngo waberewe, ababyeyi bari kuvuga ngo waberewe, ngo waberewe. Erega ndi kumva amakuru hirya no hino, niyo mpamvu. Nose nimba amakuru ahari, sibyo? Arahari. Kandi nje nimba hari mwambura nyege. Matsiko wenda kugira ngo nkureke wigendere wigire mu byawe. Yego. Babarira umbwire ibi bintu ubona uzabihoramo kugeza ryari? Kugeza mpfuye. Mfite amafaranga. Mfite ubutunzi, urabizi bama ubutunzi, mfite amafaranga. Sinambaye neza. Nose ku myenda bari banzi muri ariyo nambaye. Ku gaperike ka. Reba ku gaperike igura ngahe? Yego rati. Rero karubuye. Wamuvutura? Mfite amafaranga yancika ariko. Ntabwo yagucika. Uri kubona umusabwa? Ndumva cyabura nta kimwe akazihinduriza rwose utakabutwara. Reka mubyeyi uri mwiza uba uri mwiza. Oya ukopa umuntu musanzwe muziranye nk'uriya mutipe waruzanye moto uriya we mpamvu we nayimuhaye n'akabizi we nyine wabonaga ko ari abyumva, ariko ikibazo kibayemo by'amafaranga. Ubu wasengerera umuntu se? Kugusengera urabura kunsengera akaba nyugusengerera. Usengera nyine akakuvutura akakozaho. Oya hari ikibazo se? Uko nswera ku ntabwo ni indaya makeya hari imbere n'abana amafaranga. Nuri indaya ariko wamusengera ukagutinda kigusengera igihe. Kereka turi inshuti. Cyane mwana. Nanjye nje ngo ndi indaya nimba ndi indaya ishaje. Ariko ni inshinzi. Kasi ubwo ngubwo bari kuvuga ibiki? Wamumbarije ibibazo ushaka kumubaza. Nubwo namukora ku kibero wenda bakandasa. Nubwo avuze ngo ntabwo numvise. Nubwo yagukoraho wenda ngo cyaho kira kurobas kuraho. Ngakumva. Wakoze ngakira basi mbeka promotion mo. Sibyo. Nuko na Wabonye ari icyo nashakaga. Reka nkwihorere nigendere. Reka nkureke nigendere. Mwabantu mwe ntabwo byoroshye, reka mureke ndi kubona ibintu byangaragaza mutwe ukagira Imana we. Gusa nyine ndajya ngerageza uko bishoboka ngiye mbahereze amakuru aho agiye tubimenye ko yanze kumbwira ahantu agiye, yanze kumbwira ibintu agiyemo, ariko uko biri kose ndajya nkomeza mbakurikirane amakuru 5 kuri 5. Nkorera subscribe, ndabakunda.